kumureba tujye kumureba turebe ko ari abantu arimo gusengera bari gufashwa yo Jose ihangane dis mara Jose ya 37 agakwita umukecu ezeki ariko tukunda nabaye umukecu kubera we ubuzima yanjye abantu bakaje bakavuga ngo dusabye abantu cyangwa se bla bla yego hari asigaye hari ibintu biteye seme n'uko yabonye ndu umukecu uko twavuganiraga kuri video call kucyatambwiye ati Jose ndabona tutabana igumire we wikorera kazi nabwo ari amatsi umva rata niba ufashe umuntu ukamukura muri Kenya ngo ugiye kumurongora umva umva mbanze ukamuhira amafaranga umva mbanze nkubwi babanze bamutega amatsi umva mbanze nkubwi hano se ni muri rero ntabwo njye nkunda gushika hano ntabwo ari muri rero bizuri inshuti yanjye umva nyine ariko se n'ikimenye tutaniki niba uri umuhanuzi iricara hano mu cyumba cy'amasengesho ngiye wa nakubwiye umva njye umva mbanze nkubwi umva mbanze None se sibyo oye kuza umuntu gusebya ako shani mubireke ariko ntago muza gahinda mfite ukanyanga kubera ko nanze kukubwira iby'ubukwe na nibi hari ubwo baranshinza ngo turabane naramubonye se ngo nigeze mubona ku manywa yazaga yihishiyishura kugira ngo nazamenye hataha wigeze kuvuga turi kuganira hari uburyo twize kuganira avuga ngo hari gihe ngo yaje ngo murakirana Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Urukundo rw'umukiza ni nk'amazi menshi cyane ameze nk'isoko nziza bidudubiza muri we ameze nk'isoko nziza Yes, reka tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza mwe mudukurikira umunsi ku wundi Impanuro TV dukunze kugenda dukorera. Nagiye mbabwira kenshi yuko gye na Baraka turi mu kazi kose ko kubafatira ibisambo ndetse no kubibereka umunsi ku wundi. Yes. Cyane ko twamaze kumenya ko hari ibisambo byibisha bibiriya. Baraka ngo hayi kazi. Yego urakoze ndi kumwe n'umuvandimwe menutse kubona ngo umuhanuzi wa muri amafaranga ashaka kumugira umugore. Wa na wundi ni umuhanuzi wundi witwa Dawidi. Amaze kuribona namubwiye ati ntabwo yambara n'abakecuru zabazi. Aba te kubona niba narakubenze. Urashaka hi. Ariko reka tureke guseka. Nabibwiye abantu bwashize. Nabwira abantu ati harimo ibisambo byigisha byibisha bibiriya. Yego. Abantu babona amafaranga y'umutwite muri mu w'Imana cyangwa bavuga butumwa ntago ari bo muri kuyaha. Yego. Muri kuyaha inzererezi. Yego. Abantu birwa ari abashinze insengero bagize ibicuruzo cyangwa se ibicuruzwa. Bakirirwa batera abantu ngo ngo fire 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 ngo abantu bari kugwa ngo basengera abantu ngo bakavamo ibikeri. Bara abantu bose nababwiye ko ari abajura. Yego. Nabajura bibisha bibiliya. Yego. Nabajura bibisha bibiliya. Ugashye nandi kubwira abantu. Umuntu arambwira ngo umuntu uvuze reka tubanze twakire Jose Jose bimeze bite turamwakira mu kanya umeze neza waraka none ntarakarasa ubundishimye yo bakubwiye kuri umukecuru wakwishima bakubenze imyaka ingahe wundi Jose ugishije ukuri mfite imyaka 37 umukecuru nyamara none se azajya gushaka inkumi baraka twamaze kumenya ko hari ahantu ari mu masengesho ari guhanura ubwo se arimo gusenga reka tugende reka reka arimo arimo ku ari ibintu oya ntabwo undi muri make ari ibintu ubundi wowe mu muco nyarwanda wakuye he ko bagura umugabo ntabwo ngiye ngura umugabo none se bora muko ari amafaranga nayo muhaye agiye kugira ngo avunjishirize reka kuvunjishirize nayo rero yamaye eh nayana yavuze ko atanabuze amafaranga mu byatunza yafite njya kuri riba kanyishyo tugende tugereyo rero ayame baranamu ni wowe muhanuzi wenyine mwahuye akagusengera ni wowe ntago yansengeye ahubwo yankweho nari nibereye ku kazi muri Kenya none arimo arashaka ikirere iyo ubenze umuntu ntago ukuraho telefoni ngo umuboroke agushaka kuri nimero zose ngo umubure mumbabarire ahubwo tumanuke mufate mu ikoro Karosi reka reka natwe tubanze tuguhe ikaze Karosi Karosi ni muhanuzi uzabye by'amafaranga i Kigali birakaze kabisa uzama amamodi amaudio ufite Ibi bintu tujya tubikora abantu mugatangira ngo ngo turi gusebya abakozi b'Imana nta mukozi w'Imana dusebye nituzajya tubazanira abagore basambanye bacinywa abagabo babo bavuga ubutumwa b'abagore bigize ingunzu nuko nguko nituzazanira abagabo nuko nguko none se ubundi abapfumu boko birwa berekana bo igitsina byafatanye babirimo
barabikora kuri mede narabibonye narabibonye ngo bafatanye nago yabibonye karo narabibonye ubu ngo burero reka tujye mu cyumba cy'amasengesho mu Rwanda rwa Kagame harimo abagabo bangani ni benshi ha bose ntago ari abagabo beza asike iko ari mpamvu bamukurishye nyine hari abandi ariko hari impamvu ahindi mpamvu yindi ni Jose ubabajwe nuko amafaranga yawe utayafite cyangwa bajwe nuko uvuze umugabo nago nyimukeneye ngakeneye sinumvise ubwashize uvuga ngo nibona niyo byibuze niyo biza kuba bakamvuga narabikoze nicyo cyo tumanuke tugende nibiki yagutwaye ugereranyije umveze kiye tumanuke ibyo ngibyo tubireke tumanuke oya ninde suhari habi ibisambo se bijya bigaragara ago bagaragara none se ko nabaga hano haruguru akaba yarari muri ruyenzi narimbizi kati ya hepfo nagiye kubaruguririya ahantu umva simbizi nanjye sinana havuga cyangwa muzaze mbajyane yomba munsi kuba wumvise ko ari mu cyumba cy'amasengesho ari guhanura se ubu ntago Imana iri buduhanire kubangamira umukozi w'Imana ntago ibabangamira none se ko ari gusenga mukuri no mu mwuka irababangamira gute none se gitumye uvuga ngo reka tujye kumureba turebe ko ari abantu arimo gusengera bari gufashwa imyaka 37 igafite umukecuru nabaye umukecuru kubera we ubuzima yanjye abantu bakavuga ngo dusabye abantu cyangwa se bla bla hasigaye hari ibintu biteye isese none se ko yabonye ndi umukecuru ko twavuganiraga kuri video call ku cyatambwiye ati Jose ndabona tutabana igumire we wikorera akazi akantu ka video call kamaze gufata indi ntera bavuganaga bambaye se nambaye ndi umukristo ahubwo nuko ntasizemo igitambaro nawe hari aho nagezeho nagukemanga uvuze ngo byibura yababivugaga none se sibyo wari kuza umuntu gusebya ako sha ni mubireke ahubwo ntabwo muzi agahinda mfite ukanyanga kubera ko nanze kukubwira iby'ubukwe nta niba hari ubwo baranshinza ngo turabane naramubonye se nawe nabonye nabyo banabonye umugabo ubura n'amafaranga tugende nyine arimo gusenga wayatanze naguze umugabo ntabwo ngura umugabo yes turakata hano ariko mana ya kigali we ngira ngo mwahise imana ya isiraheli kera bajyaga bavuga ngo ni imana yirirwa ahandi igataha i rwanda ariko menya atari yo oya mumba bari kumuntu base kijose uramuzi ababwire ngo yego cyangwa we ndaba ntsinze nakwibonera ahubwo ese niba wagera mu Rwanda mubona nyakanga ni kangahe karubwo navuye nyabugogo se n'undi munsi umwe n'iminsi itatu muri ayo mezi atatu nigeze mubona ari ku manywa ntabwo nigeze mubona ku manywa yazaga yihishihishura kugira ngo nazamenye aho ataha wigeze kuvuga turi kuganira hari uburyo twigeze kuganira avuga ngo hari igihe ngo yaje ngo murakirana oya ntabwo oya biriya nabibonye ndyane ni inzozi ziriya warose ashaka kukwangiriza ubusugi ibyo mumbabarire ibyo ntabwo bindeba icyo nzi cyo buri ibintu umuntu nabonye si ngombwa ngo ajye kubitangaza aso nafite sese yajyaga gukunda umukecuru yari yabuze inkumi sese ubundi iyo wirebye wowe ni umukecuru njye ntabwo ndi umukecuru mfite umwana umwe w'imyaka 7 rero ntakajya abinzanaho imbere na mbere agutereta gusaba urukundo cyangwa ugusabye muri mu bihe bimeze gute cyane ko watubwiye ngo umuhamagara kugira ngo umwifashishe nk'umunyamasengesho yakuteresa ati ubwo se urumva abantu bahuye gutyo ngo namwe mugiye kunyinjiza mu bintu by'urukundo abantu barimo gufiyansanya cyangwa bakundana urumva mwebwe ntabwo mubizi ntimwabiciyemo namwe nimwibaza uko mwagiye mukunda abashiri banyu uko mwagiye ari ugusaba ari unsaba umbwiye ngo dukundane yakubwiye njye yarambwiye ngo ndumva wambere umugore ukaza tukabana ngo abagore ba mbere ni benshi banzambiye benda banagabanyutse baragabanyutse niyo naninda nayifite nayo nuko nayishatse nta kintu na kimwe ntafite niba we yaransibye njye sindamusiga muramusiba mu mutima cyangwa kuri telefoni sindamusiba kuko umutima wanjye ntiyabamo ambwira ko yambenze yavuyemo ni simukadi yavuye muri telefoni irabo tugiye kureba ntese kavuze ko ayafite tugenda igiteranyo cyayo ni nkangaye
ugeranyije wese ntaga yaze arayaguha yose aya merere inda wamufashishije yishye oya yo kumfashisha inzu yo naye areke nawe umukozi w'Imana wo kugira ngo yishyire inzu yandi yose aya ntataya amasaha bajya kurega ntago mpanze ntago yamuhoteye mujye mu rukundo wari witeguye ko hari igihe tuzaba turi kwirukanwa mu mihanda ya Kigali ntago nabitekerezaga nababwiye ko iya masa ahumye atareba none se ubonari iyo njya kuba ndeba biba byaragenze gute ariko ni munde uwagira ati turwasa zawe akagusubiza mukajya mukabona na Dawidi wundi mushya nasake Dawidi ubundi bushya zarurera narazinutswe aranzinuye ikintu cy'abagabo hisi ukivamo burundu birangiye umugabo uzajya kukurambira yandambagiza atandambagiza yavuga navuga ngo reka mbanze nshishoze ndebe ibyamwe bitazongera kumba turi mu mihanda tugiye kureba uwo muhanuzi witwa David Baraka rero batubwiye yuko ari mu cyumba mu by'ukuri tubabwira kenshi cyane gashoboka ko uriya yazaga aje kunonara aho ndi nuko bimeze kandi ari hano Baraka bino bintu tujya dukunda kubikora ugasanga bamwe ngo turi kwirwa twirukanka n'utubodaboda kandi ngo ibi ni ibiki ngo tuba dukora nkawe nk'umunyamakuru ijisho rya rubanda iyo uri muri uyu mujyi ukabona n'izo komenti z'abo bantu bameze nk'aho bagaye ibyo bintu twakoze ufata gute uba wumva biguhiye kuraje biguca intege bigenda tugiye kwa David ntago ndi ijisho rya rubanda ndi ijisho ry'abakristo rero abakristo ni ijisho ry'abakristo turi muri operasiyo ya ngewe ni igisambo yankuye kure ninde none se ndamwite ndimo kumwita umujura kukubwira ngo vaye tubane nk'umugore n'umugabo byarabaye ahubwo niwe gisambo buriya unabeshya na leta irabihanira ntabwo ndi kumuseka aho yankuye arahasi n'icyangombwa cyanzanye ndagifite ntabwo nacyije none muri make ufite n'ibihamya bigaragaza ko yakwiye ndabifite ni hano twagezeyo kuzinga neza basenga neza ahubwo ariko wasanga imana yabivuze bivuga ko hari igitero kigiye kuza bagikuraho batagikuraho kigumaho abasengere buzira na mwuka wera ari gukora ikigenzi kugira ngo nk'uko twabiberetse kuri kamera n'ubundi kuva twatangira iki kiganiro kugera ahangaha tugeze hariya niho David asengera urya muhanuzi bavuze ko nyine yariye amafaranga y'uyu mudamu nk'uko yabitwumvishije mu audio mu kiganiro cya mbere cyabanje uno mudamu turi kumwe nk'uko yagiye abigarukaho n'ubundi Ezekiel yavuze ati icyo nshaka ni amafaranga yanjye cyane ko David muri ikiganiro cya mbere yatubwiye ati njye amafaranga ntabwo ariyo mbuze ntabwo ari cyo kibazo Jose ubonye amafaranga yawe nizere nawe ko ari ugutuza nta kindi kibazo mfite ntabwo waba warabenzwe buri byawe kuko twamaze kumenya ko hari abantu bari gusenga Baraka ntabwo iki tujyanye ari ukubangamira umutekano w'abari gusenga kuko gusenga k'umuntu ni imyemerere yiwe cyane ni imyemerere n'imyizerere ye n'abantu bataza kuza wenda badukurikiye bataza kubifata ukundi kuntu ariko babanze bumve ko niba umuntu ari umunyamasengesho akaba ari umurokore ntabwo ari byiza yuko nanone wakwitwikira uwo mwambaro ngo ubere umuhemu abandi yego rero uyu mubyeyi kuba yaraturutse muri Kenya ni ikintu kiremereye cyane kandi umuntu akwiriye kumva ndetse akaba yanagiha agaciro cyane ku buryo tutavuga ngo yavuye muri Kenya ngo afite gahunda yo kwanika umuntu oya nanone ntabwo aba ari byiza rwose ndongera ngo ni ahangaha niho David yituriye nyiriwe niriwe muri amahoro tuje kubasuhuza twe tuje kubasuhuza ntabwo turi kubashakira aho biyuze mumwe ntabwo turi kubashaka aho biyuze
Nanga turiko. Wenda byumva. Erega natwe turakomeye neza wageze kwaza. Erega natwe turakomeye. Natwe turakomeye mubyeyi. Natwe turakomeye. Ahubwo mutubwire umuyobozi w'icyumba ko tumushaka. Nagiye muri leta nge nzamwita. Urabyumva? Nta kindi mbasaba. Basurumva. Oya naba sare nuri. Nagiye muri polisi ajye kuvuga. Urabyumva? Babarira. Umurenge umuntu nakobereje kuri leta. Nagende nagende mutware nko kumuzana. Agenda ko kundega nge ndahari. N'uyu munsi. N'uyu munsi. Bivugiye mwororoko. Azandege ajye kundega nzamwita ba nta nubwo atse no ntate ufite ko kuza hano. Azaza no kuyobozi ngewe ndaha inyuma nyine kuna bana kubano se nyine ndaha burezi genda nonaha kujya wimata wa ariko wowe ufata ikibazo mufite ni iki urumva nge ntago njya nemera ibuguzi ku bantu urumva umva nushaka kugenda utange nani nanga yandi yiki banzu yama huko nyakaba umusanye hano umutware ngewe ukarose urumva uyu muntu agenda ajye muri katubanze tumutega amatwi ariko tubanze tunamwumva ngo nge ntago nshaka ibintu byose afite byose azagenda ajye kundega nzamwe nta kibazo none ahanda ari bashaka Jose tubwiye ibazo bya ubundi kamera mu gipangu cy'umuntu none usiko mwese ibyo ngiye muri ko dufite uburenganzira ko kwibara mu nda uburenganzira muri mwese ni ndabere ninde musaza muri mwe akaba yamwitabaje rega umusaza turabavandimwe abanyarwanda none se ikibazo kiwe nyine ubu tuvuga waramwihishe ubagwamagana nimero ya None se telefone yanjye kubera idacamo Muhamagara David twese turabakoze imana n'umuhanzi nawe urubahanzi ari amatsi umva rata niba ufashe umuntu ukamukura muri Kenya ngo ugiye kumurongora umva umva mbanze ukamurira amafaranga umva mbanze nkubwi babanze bamutega amatsi umva mbanze nkubwi hano se ni muri rero ntabwo njye nkunda gushika hano ntabwo ari muri rero urabizi uri inshuti yanjye umva nyine ariko se n'ikimenyetso cyane niba uri umuhanuzi iricara hano mu cyumba cy'amasengesho njye nakubwiye umva Na polisi numva yaza hano nago ngumva ugende yibuze umufasha ndagusenga bihorera ariko mugiye mushyenga mukamenya n'ibyo muri ariko arabaruka
Amwumve baganire ibibazo bigire gute bikemuka kuki yumva ko yashakirwa n'icyumba cyose nabyo narabanameze nk'inkoko y'uruzi ngo kuvuga ngo ni kwa kundi David ayayikoze ibiganiro by'isenyuka by'urugoro yabanje ibiganiro by'ubukwe bivaho ibintu n'ibyo ngiye uri yasarimo kumva ajye yumva abantu uri umugabo ujye wumva Ibyo simuze mwamwe. Oya ni cyangombwa bambire nkizane nta ndumva ngiye kumara mesa 3 hano. None sibundi yabihakanye. Mu Rwanda. We yavuze yuko ibyanjye afite atabibuze nabimene igende. Rero we ubitwaza gakeye sibyo? Muteretana n'ubundi ntabwo byari birimo amahane. Mwabigenje gakeye. Ariko we none hanyeretse kamere yambwiye yuko iyo umuntu abenzwe ashaka abandi. Nyine barahari. Yego. Ntabwo mwari buze mutunga kamera n'ibiki byose buri mu rwanda ariko ashyizeho n'abasohoke kamera ntabwo twayishyizeho tuje twigana tugeze hano tubareka tubanze dusabe warning order dushake twumve verisiyo y'ibyo David asubiza hanyuma tubone kugira gute kubakoresha ntabwo kamera twita tuyishyiraho kuko twebwe turabanyamakuru bazi amategeko sibyo ahubwo twetuje kugira ngo byonyine hari igihe wakira ariko ukabugira ngo ibyo avuga arabeshya sibyo ni byiza yuko tubanza tukarakira n'uwo muntu tukabahuza tukabona amarangamutima ya bose Sinjya nkora ibintu ntabanje guhamagara David ni inshuti yanjye ariko niba ari umuhanuzi nanjye nkaba ndi umuhanuzi sinshobora gushyigikira amafuti nanone ibyo niyumviye muri telefoni n'ibyo nabonye ayo sinayashyigikira njyewe uko mbayeho nubwo nagusanga uri guhanura naguterura nkakujyana hariya ntabwo njya ashyigikira uwo mwuka ntabwo njya nkunda kwishushanya na Isaie wa ADEPR ni umuyobozi wacu wa ADEPR nabonye yahawe uburenganzira abantu uzaba batinganye njya kuri kamera ndabandi Yes ngira ngo nkabo twatangiranye ino runo rugendo rwo kujya kureba aho David cyangwa se David atuye cyangwa se abarizwa acumbitse urugendo ntago rwatugendeye neza cyane nangiye kuvuga ngo dwa nangiye kuvuga ngo giga Yes nuko byagenze twakoze urugendo rw'iminota itari myinshi ariko itari na mike yana ndi kumwe na Ezekiel
muri ndi kumwe n'uno mukobwa Jose twasanze David n'umukobwa twasanze David umudamu ufite umwana ra n'ese umudamu narashatse ndumufiye mere eh rumufiye mere yego dusanze David rero aho ari ari gusenga twanga kubangamira uburenganzira bwabo basenganaga ariko agerageje gusohoka cyangwa se bamutuzaniye atubwira nubundi iki kibazo kizakemukira muri police adashaka kuvugana n'uno mukobwa yise umukecuru ese ki abahanuzi bubure mu gushidikanywaho ejo ndi kubona Scovia ari kuvuga ati mundebe abahanuzi dufite ashyiramo byawe ndi byawe na dori na numuze nimba idori mbago nimba rindi ibyo ngubu rero bisigaye bincanye biriya byanjye byo ndabyemera ariko ibya Dawidi byo birenze ibyanjye niko gahunda zimeze cyakora ikingenzi nuko ibyo dukoze nibyo twemererwa natwe nk'abantu nabwo icyari kitujyanye ari ukujya guhungabanya umutekano wabo tuwasanze kandi ikindi niba turi abanyamasengesho tugomba kubaha Imana abantu bari gusenga umurokore ndi umurokore uyu mwene data nawe ni umurokore umuntu umwe nta mpamvu yo gufata icyumba cyose ngo gihungabanywe kubw'umuntu umwe cyangwa kubwacu niyo mpamvu yonyine kandi burya ni imbaraga z'Imana kuba uyu muri iki gihe ugira icyumba cy'amasengesho nabwo bakaba bataramenya yuko icyumba cy'amasengesho kiri aho hantu burangiye ntago narwanya amasengesho bura hari impamvu gihari oya kandi arega ntago leta yanze ko abantu basenga yanze ibikorwa ibikorwa n'abasenga ntago yigeze yanga ko abantu basenga uburyo bwose wasengamo nyenda bwemera gusa nibunyiranye n'amategeko ukagira icyo icyaba uzabiryozwa ko byagenda kose kuri dufite leta iri maso ijana kuri indi yego ese ki kadushimira badukurikiye uyu Jose tumushimiye ariko tubabwire ko inzira zizagaragara inzira zizajyamo twe twakubwiye no kujya kuri RIB kujya mu buyobozi bwa David nzajyayo nzajyayo kuko ibyo mvuga ni ukuri ntago mubeshyira nubwo tugeze yakitara akakikubita hirya no hino arabizi yego naragushimije kongera kubona umuntu wari umukunzi wawe ndamubonye yaranyihishe naramubuze wese wishima kanyamuneza ka ikashe kubonye umukunzi utamuhobeye muhobere se yabyemera atanakeneye no kunyegera na mwanduza ni kiye kintu wenda ukuye muri uru rugendo cyangwa se nubwo butumwa ku ruhande rwawe waha abantu ku usomye yenda abakristo abahanuzi cyangwa se nk'ubutumwa muri rusange byo batanze mbere ariko natubwire kuri iyi nshuro nyuma runo rugendo rutari rworoshye kuko bonye ko rwashoboraga kuvamo n'imirwano iyo hataza kubaho umwuka wera tuba dupfiriyeyo batwiragije kubera ko mbonye ko hari igihe umuntu yifashisha yenda imbaraga runaka zimukikije cyangwa se ubundi buryo runaka mu kwerekana ko ibyo ntacyo bimubwiye kandi uko no kubara kuri amafaranga aticuza yenda icyo kintu cyo kwavuga ati mukecuru yenda nabwira abantu ati ngiye umukecuru wapi byo byakira gute bivugaho ikimuro mu ruhande rwawe ngiye kuba ndi umukecuru ntacyo bintwaye kandi umuntu areba uwo baberanye nge rero niba tutaberanye azashaka abo baberanye ngiye nago nkimukeneye ese ko hari umwe twaganira aravuga ati kuba yenda ukambyagara ko ari umuntu umwe unakomeye cyane yenda mukingira n'ikibaba ku ruhande rumwe yavuga ati byaba byose ayo mafaranga nta nyandiko mwagiranye n'ubwumvikane bwabaye hagati yanyu n'abitaragenze neza byo ngibyo ntabwo bigize icyaha ku ruhande rumwe wowe bivugaho iki kuba amafaranga yawe ashobora kuzagendera agatsi utabonyeho n'igifungisho ngewe mfite ibimenyetso ibimenyetso ndabifite bimuhama ntago rero najya kuvuga ikintu ntafitiye ikimenyetso yego abaye hazakoreshwa zirambaraga se akaba yakuriganya yandiganya atandiganya nzi ko hejuru y'imbaraga z'abakonikoni hari imbaraga z'Imana sumba byose yego okay yenda hari abandi bakobwa bashobora kuba bari mu rukundo bashobora kugiramo ikibazo yenda ushobora kuvuga ati wahuye yenda n'indyarya cyangwa se n'iki ku ruhande rwawe n'iki kintu ube butumwa abantu yenda bari mu rukundo ruri ya distance kuko twabonye ko rimwe na rimwe bijye biba ibibazo n'ibindi bibazo ikintu nababwira nuko bakenguza bakareba kure kuko ngi sinagisakaye si ntisakaye babe maso babe nk'abantu barimo kureba kure kuko nanjye iyo njya kureba kure ntago mba narabaye gutya nyenda abantu ashobora kuba bavuga ati barashidikanya kuri David ariko dusanze icyumba cy'amasengesho cyuzuye no hejuru bamwe babuze n'aho bicara baje no kwicara hanze ukuri gufatika gufite njyewe nawe
Ashovuye ato mukobwa naje ku naje kureba uyu muvuga butumwa ufite amavuta ngana gutya. Na wafite amavuta abayemeye akaza tugahura. Abasazi. Bari mu cyumba cy'amasengesho bari gusenga. Nje ntago ndimo kureba bari gusenga ndareba Dawidi. Kuko niwe dufitanye kibazo. Abona ni gahunda zabo. Ni bo gahunda zabo. Umukristo w'ukuri yegera umuntu bakavugana. Bakanaganira bagaca bugufi kugira ngo ni Imana iduturishe. We yashyize hejuru rero bigaragara ko nta nahanze. Nta kibazo we nasengera abakristo nkuko ari kubivuga. Nta kindi rwose mubangamiyeho ariko icyo nzi cyo nziko bizarangira byose. Reka tugushimire cyane. Yenda ku bantu bashaka kuvugana na Jose nimero ya telefone yawe, yenda umuntu ushaka kuganira nawe kugwinyunganizi cyangwa se uburyo bwiza wakoramo kino kintu, kuko twebwe mu ruhande rwacu Dawidi ni inshuti yacu, twaraganiriye, twaragendanye, twarasangiye, muye twagerageje kugira ngo tureko twabahuza byanze. Igihari rero ubwo amakuru tuzagena tubatangariza bizakurikiraho mu buryo bigano byacu bikurikiraho, ariko tubwire nimero za telefone kugira ngo wese ushaka kuvugana na Jose bize kumworohera. Ariko mbere ya byose ngiye ba inkunga y'amasengesho mbere yuko ntanga nimero, kuko ni ibintu bitoroshye kugira ngo umuntu agukore kukaza kwijeje ibitangaza wahagera ibitangaza ukabibura ahubwo akaguhindura umusazi. Nimero yanjye ni 07 9 29 1385. Baraka, reka tugushimire cyane. Baraka, ariko hari umuntu wakubajije ati ese mu by'ukuri ibi bintu cyane cyane ngo bigize icyaha, uravuga ati se yongo yabafungiye iki? Avuze ati ibyo bintu byo kuba umuntu agwe ngo mukamusaba amafaranga ngo azakurongora ntakurongora ngo ibyo ntacyo bivuze. Ariko nimba umuntu umuha nimba umuntu atanga amafaranga timpa amafaranga ndagushakira uzakurongora ukamubura, ni gute watanga amafaranga kubuza kurongora ntakurongora nibi bicyaha? Oya, nago tugushyira. Wese ufite umugore? Biracamo? Sibyo, ibyo gusa abantu badukurikiye. Niba umuntu akubwiye ngo mpa amafaranga ndagusengera ubona uzakurongora, sibyo ntumubone. Ni gute waguhaye amafaranga umubeshye kuzamurongora n'umurongo? Ubundi amasezerano hagati y'abantu babiri ahita ahinduka itegeko. Niba dusezeranya nge na Pasi ko Pasi muhaye amafaranga azarongora umukobwa wanjye, Pasi akayarya akayajyana, Pasi uramimukiye, nshatse amafaranga naguhaye nahita ko nayaguhereye n'ikindi kindi cyasa nayagutije mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Oya, no mu byo Dawidi yavuze ntabwo yigeze mu kiganiro cyabanje yavuze ngo niba narakubenze hundura nshaka iki, ntiyabivuze. Yabigaragaje avuga ati iyo umuntu akubenze ukuraho. Gusa Pasi, nubwo tutabyita icyaha ariko biteye isoni kubibona mu bakozi bita ab'Imana. Nubwo bitaba icyaha biteye ishozi n'isesemi ibiri mu bakozi b'Imana. Kwitwa umuhanuzi oya yasenye urugo bwa mbere Dawidi. Ese tujye kuri analize za rwa rugo rwa mbere ni mu bigano byacu bikurikira. Urikumva? Oya, wenda Pasi, urugo ni umutima w'umuntu. Umuntu ashobora kugira kamere itamwemerera kubaka, sibyo? Iyo kamere cyangwa ibintu by'urugo rwo mu rugo zitaracamo nanone. Oya, ibintu by'urugo rwo kuko ntabwo baraburana ngo batandukane byemewe n'amategeko. Wenda ibintu by'urugo ahita atereta uyu nguyu n'awamwemeza uburyo kiba zakora igikwe na divorce itaraza. Pasi, ibintu by'urugo rwo reka twe kubyivangamo mu rugo birahagije cyangwa mu rugo ibihabera nibyo mu rugo nyine. Turukwirebera ku bakozi b'Imana. Reka nkebura abadukurikiye nyanakira message ya Papa King ngo yariyengamana amafaranga y'abantu ngo abasengere ngo biki n'ibiki, sibyo? Ibyo byose abadukurikiye mu making cyangwa se mukore felatasiyo ku bakozi b'Imana muri kubona ku ma YouTube. Izi ni mayibobo, ni ibisambo, ni ingegera ziri kuza kuba kuri YouTube. Abo dufite baza kuri YouTube ni bakeya, kandi abo bakeya dufite kuri YouTube nta nubwo babona ibigenewe abakozi b'Imana. Umukozi w'Imana atungwa n'abo yagaburiye ijambo ry'Imana, ariko abavuga ukuri nta kintu bari kubona, ahubwo ababeshya nibo bari kugira icyo babona. Rero mwitondere abakozi b'Imana bari kuza ku ma YouTube. Ni ibindi bindi. Uziko buriya ushobora gusanga nkabarutahise batakira iturusha, kandi nabo bavuga ibintu bizima. Hariho n'umushinga usigaye wakira ibya Gitwaza. Hari uwakiriye ibya Gitwaza aravuga ngo ni wese mu badeyako ni be mu bakimu babarira icyo kiganiro kizaza mu bindi bikurikira. Pasi, urakoze cyane. Yego. Imanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.